Ibikomere ntazibagirwa. Byose cyane. Cyane cyane. Minisiteri cyane. Harya izina ry'imihanda ryita ngo, bakita ngo iki? Izina ry'umuhanda? Eh. Izina ry'umuhanda? Mm. Nta si kiwani se, niba arizi nyine. Kiwani. Wahamagara chéri wawe se? Wapi, ntabwo ariwe ndimo guhamagara. Cyangwa usambu yanze imyumbati? Oya, ntabwo ariwe ndimo guhamagara, man, ahubwo yarampamagaye nari mukubye. Ni umuntu wampamagaye nari mukubye, kuko ntabwo nashaka kumwitaba. Nuko nyine. Rero. Ubu se Teddy wamubwira iki aka kanya turi kumwe? Teddy, urabona ko burije cyane, urabona ko twagumye kwifashisha amatara kugira ngo abantu barebe kureba, barabona ko bwije. Ariko Teddy, ikintu namubwira cyo, tumubwira ngo kira. Nyine bimubwire nyine. Banza. Yose ntabwo ubizi. Banza umubwire, ndamubwira nyuma. Nyose reka nkubwire. Ntabwo usubiza ibintu watinye kumubwira kandi ushaka kumubwira biri ku mutima wawe. Ntabyo ngiye kumubwira, ahubwo- Oya nyine, njye mvugisha ukuri. Oya, ubifiteho amakuru se? Njye ndayifite. Oya, ntayo. Mbimubwire. Bimubwire, ushobora kuba ari igihe kitabona kitaragera. Njye reka muhamagare mbimubwire kuri telefone. Muhamagare live, turi mu kiganiro, hari live. Eh, kanze muhamagare. Muhamagare live rwose. Teddy, mbimubwire cyangwa se mbimubwire? Bimubwire ubwo ati turi mu kiganiro live. Nakubwira, mubwira ibyo ushaka. Ntukabye, ntushyiremo ibikabyo. Kanze mbimubwire. Uramubwira ngo iki? Ndamubwira ko umukunda, none se njye si umukunda? Ati turi mu kiganiro live, Iciyemo. ushaka kukubwira live. Iciyemo. Irimo gucamo Teddy rwose. Ase ubu ngubu reka nkubwire, buno uhita wikubita hasi. Nkoreka akazi k'inange. Gake gake urahita ugwa. Oui, Padre. Umeze ute, Teddy? Ni sawa. Nijye kugezaho live. Ubu ngubu tuvugana turi mu kiganiro cya live. Bari kukireba ubu. Barimo kukireba. Yego. Hari umuntu ushaka gukora surprise akubwira inkuru nziza. Perezida Paul. Mumbwire, nibyo mba nshaka. Ubu tuvugana no kuri radiyo barimo kukumva. Yego. Chéri wawe arashaka ngo kugukorera ngo ka surprise ra. Ngaho. Aha. Antuye ngo ko ukunda. Uzi ko nambwiye ngo arambwiye nkubwire ngo "I love you." Asa Padiri. Uyatinye kuyikubwira. Barata, turi mu kiganiro live, hari abantu bari kukireba aka kanya. Nabyo byongereho ariko nubwo ikarame. Allo. Yego, ndakumva. Yaravuze ati allo. Aragufite nawe bumva neza. Ubwo nyine bakwanze. Oya, kumenye ko turi kureba abantu kuri live, man, abantu ko tureba live kugenda bite? Reka nongere musubizeho. Ntabwo ufite umwanya, bimeze bite? Eh, ubwo aze kuko Teddy waramukunze. Oya, ni ukuri ubikizemo, ariko ntabwo ibyo ntabwo ari byo. Eh, ntabwo ari byiza kugira ngo bivuge. Ushobora iryo ni ibanga ry'umuntu. Ni ibanga ry'umuntu. Ariko Teddy yaramukunze, ariho ngera ubivuge ibyo wari uvuze, njye ni nyiri ubivuge ibyo wari uvuze, Teddy. Ngo ni ibanga rya. Mukoreye ka surprise, nkuhamagara siko ko kutariho. Niko. Eh. Ngo Ayiwe. ni ibanga ryane. Ayiwe, ayiwe, arakamennye. Ntabwo ari byiza, uzi ko turi live, man, bari kutureba. Turebe uri kuba bashaka guseka kugira n'abahaze imbavu zirambuka. Muri hehe? Data Patrick aba agira ngo asaragurike cyane, kandi abantu bari kutureba ari benshi. Bari buze kunseka, eh? Muri henze none? Turi mu rugo. Turi mu rugo, turi kugikorera mu rugo tu. Nuko twashyizeho live nyine tu. None se Teddy, wowe wumva ubyakiriye gute? Mba mbyakiriye neza. Nawe uravuga ngo ni ibanga ryawe, ribivuge, rivuge. Iyi bivuge rwose. Njyewe Abantu bari kutureba batera ama comment. Niba ibyo biba ari ibanga ry'umuntu. Ariko mana we! Ibyo nakubwiraga. Ubu noneho nicyo gicucu muhindiye ikigoryi. Oya, iri kuba ari ibanga. Wanzanga. Imbaye inzanga. Oya, washyanutse rwose. Wanzangaraye. Kandi mbikuvugiye ngo nashyanutse, byo byakunaniye koko. Ahubwo ngiye guhembesha Teddy, ngiye guhembesha. Reka. Ugiye guhendesha he? Ubwo nose si inkoco y'ibanga ryari ryanze kuvugwa n'ubundi? Mwana yanjye. Amazo ni ibanga ry'umuntu, urabizi, ni ibanga ry'umuntu. Data, n'abantu bari kutureba banakumva ye kubanteza, iryo ni ibanga ry'umuntu. Tuvugishije ukuri koko. Izina ry'Imana yo mu ijuru, ubu tuvugana turi mu kiganiro, ariko ngiye ihangane, ngiye kukubaza ijambo rigira nti sibyo? Eh. Ah, kamere kuri umuvandimwe turi kumwe aka kanya, uyu mukobwa wamukunze igihe kingana iki? Banza umubaze, man. Oya, nose kare wamukunze niwe wagukunze. Gusa aranyanga, uranyanga rata. Uyitonde, itonde, uyu mukobwa wamukunze igihe kingana iki? Nakubwiye ngo iryo ni ibanga ryanjye, ntabwo ari ngombwa. Iyi, none se kuki uvuga ngo mbikuvugire? Uzi ko turi live, man. Yanze kubivuga. Ese Pazo, Yo. Banze muveho, mbanze mbabwire. Twavuyeho. Banze muveho. Twavuyeho, tuvuyeho. Ese koko nibyo koko? Sha, ni ukuri kose, niba nkubeshya mbere ihembe. Buriya rero iyo umuntu ari live, ibintu biba bizabonekana n'ahantu hose. Ni ibintu ubanza ugategura umuntu, urumva, kugira ngo atava akivamo akavuga ibifuti. Ehe, ngo reka nkubaze gutya: hari undi se wundi wari uri ku ruhande ku buryo ahita avuga ati: "Se Teddy baramuntwaye"? Hari ubwo arahari? Oya. Impamvu, urumva, reka nimba mwambeshyaga twahita dutera story bisanzwe, ariko ni ibintu byajya live abantu bose bakabimenya, ni ibintu urasaku, urumva, kugira batabitunyuzamo ijisho. Ngo turuseye, man, niko twisanzura duseka, ariko biri sérieux. Cyakoze Teddy, reka nkubwire nyine, buriya hari nyine hari ikintu cyo kwitwa umuntu yagiye yibeshya, yamara kwibeshya ntibikunde, byamara gukunda nyine akirekuza, nyine akisanzura. Ibyo dukora biri, turi sérieux pe. Iyi turi sérieux. Biriho. Biriho pe. Birayivu kuri televiziyo, siko turi live. Reka reka. I am serious, turi live. Okay, none nimba muri live muhite mumbwira nka kwa kundi nuze yavugaga. Inde? Gufotora ryavugaga gute kugira ngo abantu bitegure? Action. Mood ready. Mood. Ako kantu. Ah, baba, n'ubundi washeshe, harya bavuga ngo washeshe igitereko. Ase ubu ko ayo mafoto mutari kuyama, murabona mu gitondo ndi butwikishe? Ahubwo turi live, utangiye kuvuga ibyo batari bazi. Twebwe turi abafotogarafu. Reka muhe akarabyo k'umutuku rwose. Dore amaye akarabyo k'umutuku, cyakoza nyine. Singaka aza kukabona. Ibi bintu nyine, banyarwanda, banyarwanda bacu, hari ubundi hari umushinga twari dufite ko za dutunguza umukunzi nyine, tukamubaza umukunzi we. Urumva? Ubwo nyine wihangane, ntabwo bigutangiriyeho, hari n'abandi. Wihangane nyine, kuko hagati aho ngaho nubwo utadusubije, waporopojwe. Yego. Résultat, ibisubizo bivamo. Ngo arashaka ibisubizo, feedback. Ajya yibariza ni gute agutuma. Turi mu kiganiro. Twebwe ariko. Erega hari n'abakunzi bagufana. None se uri umukinnyi wa filime mwiza, mu acteur mwiza? Yego. Uri umukinnyi wa filimi dukunda, dukunda kandi tuba dushaka kugira ngo tumenye amakuru ye igihe cyose. Kubera rero ko turi mu kiganiro, uyu muhungu arashaka kugufata n'undi mufana wagukunze, ubwo atari yamugutanga, ntubyumva se? Yego. Ngaho mumbaze. Nyine se urumva wiyumva ate kuba ubwiye ijambo muri uyu mugoroba w'itariki? Uyu munsi akazuba kariwe kava kakuvira kugira ngo bakubwire ijambo uhite usubiza. Ubu ubyumvemo ute? Warafashwe? Iryo ni ibanga ry'umuntu. Turashaka ngo tumenye. Hello? Turashaka ngo tumenye. Uburaje uvuga ngo amarezo arabuze. Wowe wamyutinze, niwe wamyutinze wowe. Yego. Wowe wamyutinze aha. Ubu Ubwo rero abantu badukurikiye, tukaba tumaze gukora surprise call hano ku Ntashya TV live muri iri joro. Turi saa ngahe? Saa Turi saa 3. 3:57. Yego. Ok, rero twagira ngo tubabwire ko tumaze kuvugisha Teddy, nubwo tujye kumuha ngo mwihorere, nubwo tutabashije kumva ikimuri ku mutima, cyangwa natwe ntabwo twavuze byose, ariko dukoze agakoryo gatoya. Sawa. Sawa rero, hasta la vista, kandi murakoze cyane. Fresh, fresh.